Karya mu nyasi kagusubira mu kanwa kamera burunguru wanjye geraho. Wa mushaje, nijye ubwiye. Oya, ni wowe umeze nk'agaheri kari munsi y'intoryi z'ingurube. Akarya aho nawe urakabi. Akabiriza ubwandu bwa sida bufashe umutima wawe aka kanya. Mana nyagasani, uvuze ngo? Ariko se nkamwe muri gusakuza mupfa iki, mwa bagabo? Reba n'iki ngiki cyiza cyitambika, gifite utuguru dutambamye n'agasura gasa umukara, wagira ngo ni agakono babikamo uburozi. Nk'uko duhagaze tubi n'ibyiso bibi, wagira ngo ni iby'ibipu. Gapepere papa wagikuzimu wa muhini. Uhindukira ureba ikuzimu. Umva nkubwire bro, nawe urakabije ariko. Akabiriza inzara ukarya sima. Asimate ku irimbi rya sogokuru wawe mbese. Allah Allah Allah! Ariko man, uramwemeje wo kwemezwa irimbi. Karimbura irimbagura imisaraba yo ku irimbi yose, harimo n'uwa sogokuru wawe mbese. Ariko sha urafata sha satani, reka mbwire. Yawe ndagatoya k'iki gitondo. Ah, bita se mukobwa? Utoragura inzige zaguye muri kaburimbo bakakugongeramo, wanjijiwe. Mana nyagasani, ese muko nta kuntu watuza nkakwiteretera? Ekaye uwo ntere niyo taye yawe inanutse, wagira ngo ni insinga zijyana network mu ngo z'abantu. Aka gakobwa gafite ubugufi bumeze nk'ubw'akayiko bayoza uburozi, nta kuntu katuza umuntu akakabwira. Okay, mpfa kuba ntameze nkawe umeze nk'umushipiri babohesha imifuka. Ariko nanjye ntabwo meze nkaho umeze nk'agahinda k'umurwayi wa sida. Ariko nawe musore urakabije pe. Waziba nkagutereta. Nateretswe n'iminsi ishaka kugwemukira. Ahemukirwe na rubanda bagusuka urusenda mu matwi. Kugwa mu byazo wasurawe. Ngo isura? Yego. Isura ni iki? Ayo matwi yawe. Gatwara inzoka mu kanwa. Urabona njyewe mbere no gutwara inzoka mu kanwa se? Rimwe se, kabiri, ahubwo akawutwara incira, dore ko n'amenyo ufite ameze nk'ay'incira, rimwe riraha irindi riraha. Ngaba nimba wiharahaza, asama turebe. Kuko ntafite akanwa kagutse nk'ako kawe, wagira ngo ni kutundisha ifumbire yose yo muri Kigali. Cucuka agakobwa kifata aka kantu, ubu naguha umutima wanjye ugahita uwurya nako ukawutwara. Gatwara impiri ku ijosi. Bite se bro? Bite n'ikimoteri kiri mu nda yawe? Urimo satani sha. Kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe. Reka mbwire satani, reka mbwire nuze we.